Já venceu os cacomenha da cuihae Yeso Yende da morinje Avario O gara gara Vakomenye Nongeye kubaha ikaze mwese muri hirya no hino ndabasuje cyane mu izina rya Yesu Kristo Imana yo mwijuru baho umugisha mu dukurikira muri mu Rwanda mu bihugu byo hanze hirya no hino no kuri Uwiteka ntagahome kubagirira neza wowe ko subscribe ntago nareka kugushimira cyane naho tari kwibonkuza ko wayikora naho handitse subscribe kwibukana kazogera ubundi kenshi tukabana ibiganiro byacu ukabikurikira kenshi ko tubishizeho rero ni Jackie Flo muri kumwe ntago rero mba ndi muri studio ngenyine mafite umutumirwa buri munsi mbese mbakorera surprise nkabazanira umuntu mukunda uyu munsi rero nabazaniye umukozi w'Imana umusore ukijijwe kandi umuhanga cyane afite impano impano rero ziwe zose agiye kuzitubwira umunsi none reka muhe ikaze atangira twibwira tuguhe ikaze mu studio zacu ya murakoze amazina yanjye nitwa Ndayisenga Isiro cyangwa se aranabita bampamagara Isiro Isiro nibyo Isiro umeze neza ya ndashimira Imana urashimwa umwami Yesu uyu ni umusore nabazaniye muri kumwumva gutya mbese avuga gutya ariko ni umuntu ufite ibintu byinshi afite ibintu byinshi muri we rero uyu munsi namuzanye ngo dutarame nabasinjije ko tuzajya dutarama kenshi gashoboka abantu bose mwifuza bazajya banyura hangaha imbere yanyu n'ukuri Isiro turamushimiye cyane Imana yo mwijuru umugisha kwitaba ubutumire bwacu twatangiye twiragiza Imana kugira ngo tuzamukire mu mavuta cyane ubutekanya guhora ku ngoma twongeye kuguha icyubahiro twongeye kuguha ikaze Uwiteka turaguhamagaye ngo uze ubane natwe umwanya tugiye kumara imbere yawe data ntago nareka gusengera gusabira umugisha abantu badukurikiye abantu bemera data bagafungura ibiganiro byacu bakadukurikira kenshi n'ukuri Uwiteka ntugahome kubagira neza jyubaha umugisha utagabanyije nanjye ndakwese data umuvandimwe wacu watuzaniye umukozi wawe n'ukuri nyaguhora ku ngoma ndakwinyiza data ngo uzima n'ukube hagati yacu ibiganiro tugiye kugirana ndetse n'ibyo tugiye gutaramira abadukurikiye bose Uwiteka abari utuyobora byose ni mu izina rya tubyizeye amen Isiro watubwiye umusore ukijijwe usengera muri itorero sengera mu itorero bita Faith Evangelical Church. Faith Evangelical Church. Yeah. Iryo torero ni rya iba mu Gatsata. Iyo mu Gatsata, utuhembega. Oya Kicukiro. Uvuka muri abana bangaye njya nifarutse no nyanifuza kumenya ku muntu gitya ibyo mwiyariko. Turi barindwi. Ni muri barindwi wa kangahe? Do wa kabiri. Ndumva ari mu nkingi za mwambaze umuryango Isiro ni abantu benshi bakuzi muri True Promises niyo team abantu benshi bakuzimo ariko bakanakumenya hari ama video menshi ari ama collab wagiye ugirana n'abahanzi benshi batandukanye ese uyu murimo w'Imana ukora wo kuririmba wabara utangiye ryari ya nakuriye muri korali ariko igira mikrofone ubwenge cyangwa se maze gukura ka 2014 nibwo naje muri True Promises ubwo natangiye kuririmba 2014 ariko nyine muri Sunday School twararirimbaga ya uri umwana yego wenda uri mu muryango wa Gikristo nibyo byatumye wenda ukunda kuba kuko kenshi abana baba bagiye mu Sunday School nuko baba kenshi babajyanaga n'ababyeyi gusenga ugasanga barakujyanye kubese yo gucisha muri cya cyumba abana baba barimo nawe nuko byaga bibese ya cyane cyane rwose okay wagiye muri True Promises muri 2014 icyo gihe cyose muri Sunday School se basi wararirimbaga abana kwa kundi turirimba twabana ya twararirimbaga muri Sunday School nyine bimwe by'abana yego wumvaga se ufite ikintu muri we cyo kumva ukunze kuririmba mbe kujya muri True wenda wabaratangiye ubikoraho gahoro wenda ubwa ukaza kumva ko wagira team joining ya natangiye kubikunda maze kugera muri secondaire ko numvaga bindimo nubwo atabyo nakundaga cyane nakundaga gucuranga nubwo nabyo ntabimenye ariko kuririmba nyine nageze muri turu
biba ari byo nyine bigira niho wahise ufatiraho kuririmba yego nibyo byahise biza cyane gucuranga mbiretseho gato okay wenda se uretse impano yo kuririmba ni impano yindi waba ufite uretse no gucuranga no kuvuga ngo ntibyaje nize impano zindi waba ufite muri wowe nta zindi no kuririmba nyine no gucuranga abantu badukurikira uravugije kuko nta zindi mpano wakuze nyine mbona wagira impano yo gusetsa oya niba ariko ariko mbibone okay nkiri umwana ntarakura cyane nyine bitewe na sokuru wanjye nawe yarakundaga ari umuntu usetsa ariko byagiye bishira nyine aya burya kaniyo kari mu maraso ntago gapfa kugenda ubiretse kuririmba ntago baguha microphone hari ngo binarwe kuririmba ko n'ibintu warakozeho rero nawe ufite iyo mpano ako kantu uragafite muri abantu batari bakazi nyine bahise banakamenyera buri uraza no kuvanga buri dusekeje nyine ahangaha tuba twirekuye oya rwose batamenye amafuti batamenye amafuti gute ataza kumenya nk'amafuti wawe njye sinjya mbishobora ako wasetse ubona muri kumwe nk'umugiye ubwanjye waza gusetsa turi twembi wenda tuziranye wenda twaganira wenda tukaba twaseka nkunda guseka ariko gusetsa si cyane ntabwo bishobora yeah twavuze ko uri umukristo ese nifuzaga kukubaza hari ijambo abantu dukunda kenshi gukoresha umuntu akavuga ngo ngiye ndakijijwe ndi umukristo ese umuntu iyo akijijwe akenshi we ku giti cya wumva ko aba akijijwe nk'iki kujya afata umwanzuro kumvuga ko ari umukristo okay gukizwa actually gukizwa ntabwo ari ibintu byinshi gukizwa iyo tudakijijwe mu buryo bwo gukizwa ntabwo nyine umuntu aba akijijwe gukizwa ni agakiza ni ubutumwa bwiza noneho ubutumwa bwiza egare kristo tubona ubwo ngo rero abantu benshi bakunda kuvuga ko bakijijwe ariko ubuzima babo bukagaragaza ko nta kristo mu buzima bwabo so rero ntabwo kristo umuntu yakizwa ngo akomeza abe ubuzima yabagamo atarakizwa ariko gukizwa ni uko umuntu abanza kumva ubutumwa bwiza yego rero si igitangaza ko umuntu yavuga ngo yakijijwe ariko atarumva ubutumwa bwiza kandi tubyarwa n'ubutumwa bwiza ni ijambo ry'Imana n'umwuka nese we kugira ngo wenda ukizwe nk'uko bihamya ko ukijijwe ni nk'iki waba warakijijwe okay tugiye muri iyi topic ni ndende cyane tunyuriremo gato salvation ni nini kuko nta gukizwa kubaho hatabayeho born again kuvuga ubwa kabiri so rero kuvuka ubwa kabiri rero nabyo okay tubyarwa n'umwuka n'ijambo ry'Imana Petero yanditse aravuga ngo ntimwabyawe n'imbuto itabora ngo ariyo ijambo n'umwuka hanyuma Yesu yaravuze ngo ntabwo bishoboka ko umuntu yabona ubwami bw'Imana atavutse ubwa kabiri so rero ngo tubyarwa rero n'ijambo n'umwuka nuvuga ngo rero gukizwa okay twababariwe ibyaha dukizwa judgment dukizwa wrath of God dukizwa umujinya w'Imana niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo abari muri Kristo Yesu ntateka no judgment so rero abantu benshi bazi ko okay ndi kwirinda kubivugaho kuko ngize bivuga byatwara umwanya munini ariko dukizwa umujinya w'Imana ariko agakiza ka Kristo ntabwo ari uburenganzira bw'abantu ngo abantu bakomeze gukora ibyaha hari inyigisho zaje rwose z'ubuntu okay twakijwe ku bw'ubuntu kubwo kwizera ariko ubuntu bwa Kristo niba ari impamvu igutera gukora ibyaha ntabwo urakizwa yego ziyangisha ahubwo wari ubivuze ziyangisha z'ubuntu wowe ubwawe urazemera oya bera ntabwo ari ubuntu ni ubupagani kuko ni abantu bashaka gukora ibyaha bakoresheje ijambo ry'Imana so ntabwo Pawulo yaravuze ngo ese dukore ibyaha kugira ngo ubuntu busage ngo ntibikabeho ngo twebwe twapfuye ku byaha ngo twakomeza kuramira muri byo dute umuntu ukora ibyaha ahantu wa Satani yego birashoboka ko umukristo yagwa mu cyaha ariko ntabwo umukristo akora ibyaha nk'ubuzima so umuntu ukora ibyaha wese nta kibazo ni wa Satani Bibiliya iri clear cyane yego iri clear nuvuga ngo niba dukora ibyaha habitual mu buzima umuntu agakora ibyaha yarangiza akaba umuntu no mu rusengero yaba ari pasiteri yaba ari umurimbyi yaba ari iki uwo ni umupagani Bibiliya rero irabivuga byose niyo mpamvu ubukristo yego iyo topic reka tuyihagarikire ahangaha kuko mugani twaba tugiye kugufata umwanya kandi twemerera abantu ko tugiye kubataramira ahubwo tuzagutumira
umva ko za mpana afite afite impano yo gucuranga afite impano yo kuririmba afite impano yo gusetsa afite n'impano yo kubwiriza ngenda bizi uya niba ngucokojemo gato kugira numve uriho naba nzamuye muriro hano reka tubanze reka tube tukabanjije gato wenda nabasenje ko tujye kubataramira reka muhe ikaze agire nk'indirimbo imwe atunyurizaho kugira ngo dukomeze mu kanya gato ikaze cyane Haromo chungusi Yesu ngana winama Ngagasi winama wera Wichi wabanyabya Haromo chungusi Yesu ngana winama Ngagasi winama wera Wichi wabanyabya Data warakose kuduha Yesu no kuduha mwuka wera watubera umufasha no kuduha Hamu kawera watoberu mufasha no kudu hamu kawera watoberu mufasha urumva ko byatangiye kuryoha abantu batangiye kuryoherwa ese iyi mpano ufite hari mu bo muvukana baba bayifite wenda baba baririmba mu ma group tuzi cyangwa barimba ku giti cyabo barahari barahari harimo ababyeyi sogokuru wanjye yararirimba ari wenda ari n'abantu benshi bamuzi ni bamutubwira none dukurikiye buriya bahita bamumenya yego benshi barabuzi abanzi bahita bamenya sogokuru yitwa manga niko kazina bakunda kumwita ariko yitwa ruboneka yego hanyuma na papa araririmba ya n'abana mu rugo bamwe baririmba muri korali tu ya bararimba muri korali ntabwo tuba tuzi se wenda nabo batubwi ntabwo turahatangira kubamenya n'abakorali n'abakorali cyane ariko hari akazina abantu benshi bakuziho hari akazina abandi bantu bakuziho k'agasiano ufite nk'uko tubwiye hose ko kuri hari izina muziho ni iyo zina abantu baba bakuziho sha ntaryo sure agasirino okay aba agahari kara nako mu rugo gusa ariko kugira impamvu y'umutekano wanjye nako kabu hari abantu benshi bazi ko witwa David yego David nise ko ari uyakanye oya ntabwo ari benshi ni impamvu nanze ntabwo ari n'abantu bake yabo muri zayo ni nyamata nibo babizi nibo bazi iryo zina ese iryo zina ryaje gute wenda okay ni umuntu waje mu rusengero hanyuma aravuga ngo Imana ngo yamubwiye ngo yimfata nka David nyine inyita David so nuko abantu benshi nyine bamwe bagiye babifata gutya ariko nibwo iryo zina ryose ritangiye kumenyekana ese wakimara kubikubwira wabyumvishe ute wenda nk'umuntu usoma Bible wumvishije wize amateka ya Dawidi wumvishije bifashe ute cyangwa wumvishe hari ibyo ushobora kuba wakora wenda kugira ngo kuko utere ikirenge mu cya Dawidi okay icyo byamfashije ni uko ntabwo David cyane ari izina mvuga ngo wenda ni iryanjye cyane okay ni ryanjye kubera ko wenda sinzi impamvu Imana bivuze ariko nifuza kuba ubuzima
Dawidi yabagaho. Yego. Dawidi yari umuntu ufite umutima Imana yishimira. Yego. Rero nange numva icyo kintu nkishimiye wenda cyangwa se ngiharanira mvuga ngo Mana uzampa umutima nyine wishimiye. Nk'umusore uzi Imana wakijijwe wamenye Imana n'icyo ujya wishimira mu busore bwawe kuba waramenye Imana. Okay, cyambere nishimira nuko Imana yangiriye ubuntu kamaga kwisa. Icyo nicyo kintu gikomeye kabisa. Icyo kintu rwose nishimwe ibindi byose byaza bitaza na mahoro ariko shima Imana ko mfite Kristo yangiriye ubuntu kamaga kwisa. Yego. Yeah. Tumaze iminsi rero hari indirimbo yawe wakoze ku giti cyawe wundi twe tukuzi muri Two Promises tukakuzi mu makora batandukanye n'abandi noneho warahagurutse avuga ati ngiye gukora indirimbo ubundi ku cyoro ratinze. Icya mbere impamvu wenda nabitindijemo nuko nari ntarabyumva nari ntarabyumva ngo numve ndabishyikiye umutima wako ibyarazaga ariko nkabirwanye kubera ko nabaga muri True Promises. So rero nicyo cya umva gushaka kugumira muri True nyine ari team nyine akaba ariyo iberamo. Yego, actually impamvu byatinze nari nyine nari ntarasobanukirwa cyane ubutumwa ubutumwa hanyuma kubera ko nabusobanukiwe numvaga ahubwo abantu bose bakwiye gusohoka bagakora ibishoboka byose kwamamaza Kristo ntitwibumbire hamwe cyane gusa yego ministry ni nziza ariko binakunze twese muri ministry tukagenda tu umwe ajye iburasirazuba undi burengerazuba tukazahura nyine muri ministry gusa tugiye gukorera hamwe ariko ya ni muri ubwo buryo nukugira gusa ngo Kristo yamamazwe. Wenda iriya ndirimbo washize hanze harya wakubitse abantu dukurikiye yitwa gute? Ya yitwa Gendera muri nge. Gendera muri nge. Kuki ariyo ndirimbo kubera ushobora kuba ufite n'izindi wenda tukiri aho ngaho waba ariwe wiyandikira indirimbo cyangwa ahantu baba bafite impano akaba aririmba akaba azi no gukora akaba yafata na melodi ariko kwandika ari ibintu twese bijya bitugora bimeze bite? Njyewe Imana yangiriye ubuntu ninjye nziyandikira. Wow. Yego. Iyi ndirimbo Gendera muri nge niwe wayiyandikiye. Yego. Kuki wumvise ko wayituyita Gendera muri nge rero? Okay, ni isengesho narimo nsenga n'ubundi ndi kubwira ndi gusenga Imana ngo igendere muri nge hanyuma iyo aba ari ikorera muri nge ize ibe muri nge hanyuma ikorere muri nge ngiye gusa mbe nk'igikoresho mbe nk'igikoresho ijwi ry'ibikoresho donc mbe nk'igikoresho cy'Imana kugira ngo abantu bamenye Imana. Yego, ni isengesho narimo nsenga muri ubwo buryo ngo hari uwise yumva agize amatsiko yo kuyumva na cameraman nifuje guhita yumva buriya nawe kandi tuvu umwanya wayitunyurizaho ugahita unyuzaho n'izindi ndirimbo wenda nk'ebyiri turimo kugana ku musozo. Umutima ubwenge umenyota yo kukwegera menyu bu shake bwawe Yesu we menye cyo shakaho menye shi byubwiru bwawe ndondore ibyubwami bwawe ohere z'umucyo wawe umenyeshe ibyo ntabona nyereki nzira zawe hishuru gisa bwawe kora ku maso yanjye ndusheho kukubona ndusheho kukubona ndakwihaye Yesu gendera muri nge
abari wowe ugaragara bakumenye ndakwihaye Yesu gendera muri njye abari wowe ugaragara bakumenye icyamise yose kakumenya icyamise yose ikakumenya icyamise yose kakumenya icyamise yose kakumenya ndakwihaye Yesu gendera muri njye abari wowe ugaragara bakumenye ndakwihaye mwami Yesu ndakwiyeguriye wese ngwino uture mu mutima wanjye mwami unyobore ngwino ture mu mutima wanjye mwami unyobore ngwino ture mu mutima wanjye mwami unyobore zamuye amaboko yanjye nyikimenye so cyo guca bugufi mwami unyobore nyikimenye so cyo guca bugufi mwami unyobore nari natwaye burya numvaga mbese wakomeza ariko nukuri turagushimiye cyane hari abantu bahita bifuza kuba bakurikira indirimbo yawe wababwira YouTube channel wenda ukoresha Instagram Facebook aho bakubona hose ya aho hose nkoresha Ndayisenga Esro Ndayisenga Esro YouTube Facebook Instagram bakwibuka no gukora subscribe mwajya kuri YouTube channel yiwe mugakora subscribe tugakomeza kujya tugirana ibihe byiza nawe nkeka ko atari yonyine mbese uhishiye byinshi abakunzi wawe yego yego nihe message wenda wagenera abahanzi muri rusange nk'ama team nk'uko warizwa muri team n'abahanzi ku giti cyabo okay murakoze message umwe natanga ku bahanzi baririmba ku giti cyabo n'ama ministries nuko bibiliya iravuga ngo ntarindi zina twahawe munsi y'ijuru dukwiriye gukirizwamo numva naha message yuko abantu bose tugomba kugira umutware wo kugira ngo Kristo amenyekane kuruta twebwe kuruta kugira umutima wo kugira ngo twebwe ari twe tumenyekane ya iyo niyo message natanga ku baririmbyi kuko uburyo Kristo amenyekanamo bihangano byacu cyangwa se
Okay, n'ubuzima bwacu. Okay, nta muntu wamenyekanisha Kristo, Kristo atoba muri we. Okay, birashoboka abantu benshi nshobora kurimba Kristo ariko Kristo atoba muri nje. Ariko message ikomeye ni ukugira ngo tujye twigenzura turebe kuko twakijwe niba agakiza ka Kristo katabasha kuduhindura. Sinzi niba ari agakiza. So rero niba twarakijwe by'ukuri tugomba kugira passion mutima kugira ngo nabandi bamenye ubutumwa bwiza. Imana duhaye amajwi yaduhaye uburyo bwinshi dushobora kwimenyekanishamo. Nubwo ngo urwego umuhanzi agezemo nirwo rwego Imana ikeneye kugaragaramo. So rero tugira umutima wo kumenyekanisha Imana kuruta ibindi byose. Murakoze. Okay. Abakunzi bawe rero nabo ntago wava imbere ya kamera za Shiro TV utagize icyo babwira. Okay. Ndashimira abantu bagenda badushigikira batugira inama. Ndetse hari n'abagenda batanga n'ubushobozi bwabo bwose ni byiza Imana iheze umugisha. Magambo make Imana iheze umugisha ndumva nta kindi kintu kirenze iryo jambo. Imana iheze umugisha cyane kandi gutanga bizana umugisha cyane guhabwa kurusha guhabwa. Tujye dukomeza tubibe hari igihe tuzasarura n'ukuri. Turagushimiye cyane Shiro TV yifuje kukubona kakugeza ku bakunzi bawe n'ukuri warakoze ku bw'umwanya waduhaye. Shiro TV kandi n'ikindi gihe ni kwifuze gukene kugira ngo twongere taramire abakunzi bawe tuzira ko tuzakubona. Ndahari kabisa. Urakoze cyane. Imana mwije guha umugisha. Reka nsoze mbashimira cyane mbere y'uko dusengera. Ndabashimiye cyane mwese mudukurikiye. Imana mwije ujye ibaha umugisha. Nge ndabakunda, murabizi ndabakunda. Mba ndi hano ku bwanyu, mbese mutanahari ntabwo naba nanjye ndi hano. Ndabashimiye cyane. Imana mwije ubaha umugisha. Nakagaruka hasi muri comment mwambwira undi muntu mwifuza tukamuzana kana nimeho da telefone ziraho ngaho mwaduhamagara mukaduha message no kuri Imana mwijiraho umugisha. Reka dusoze adushyira imbere y'Imana. Murakoze. Data turagushimiye uyu mwanya tuboneye ushimwe kandi ushirwe hejuru. Twongeye gushima agakiza ka Kristo. Turagushima ko watanze umwana wawe umutanga nk'ikiguzi ku bantu batari bakunditse abanyabyaha. Turagushima Imana ko wadukunze yacumitiwe ibyaha byacu. Yesu Kristo abambwa kugira ngo twebwe tubone agakiza. Nta kindi kintu gikwiye gushimwa no guhimbazwa uretse izina rya Yesu Kristo. Rero Mana ndasengeye Abanyarwanda bose abazumva iki kiganiro uzabagirire neza kugira ngo bamenye ko agakiza ni Kristo wenyine. Nta Kristo nta agakiza, kandi agakiza ka Kristo niba kadashobora kugera muri twe ngo kaduhindure ni ikimenyetso cyiza kuko n'ubundi tuba tutarakizwa. Turasenge Mana kugira ngo abantu bamenye ukuri. Biravuga ngo nimumenye ukuri kuri kuzaba batura. Reka tumenye ubutumwa bwa Kristo Yesu ko ari ukwihana ibyaha no kwizera Yesu Kristo. Ntabwo dutsindishirizwa n'idini, ntabwo dutsindishirizwa n'imirimo itegetse n'amategeko, dutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera Yesu Kristo. Mana turagushima kuko utari umugabura w'ibyaha. Niba Kristo yaradutsindishirije ariko akaba ari abandi bavuga ko gukora ibyaha ntacyo bitwaye, abo bagirire ubuntu bamenyeshe ukuri kwa Bibiliya ko Kristo ntabwo yadupfiriye kugira ngo dukomeze dukore ibyaha. Kristo yaje kudupfira kugira ngo dupfe ku byaha tube kugukiranuka. Rero giriye abantu neza bose bari bwumve ubutumwa n'indirimbo kugira ngo ubahe agakiza kawe. Agakiza ni Kristo gusa. Rero urakoze Mwami Yesu uheze Shiro TV umugisha n'abanyamakuru babo. Twese duheze umugisha kandi tukomeze kutugira neza. Cyangwa umwami icyami si yose kakumenya abantu bakamenya Imana. Urakoze Yesu. Izina ryawe ni ishimwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen.